ibi byose tubikura mu gusenga, mu gusenga tugasenga Imana ikabana natwe, Imana ikatwiyereka kandi Imana ikatumara ubwoba. Iki gikorwa iyo tukinjiramo dufite ubwoba ntabwo cyari kuba kigezaho, ariko Imana yatumaze ubwoba tubona ko isi n'ibiyuzuye ari iby'Uwiteka. Turashimira abayobozi bacu b'itorero, turashimira abakirisitu bacu kuko batatubashije muri ibyo bikorwa byose ntabwo twabyibashije. Ikindi dushima ni Imana yacu turayishimiye uyu munsi, byumve ko tuyishimye kuko hari icyo yavuganye natwe, uyu munsi yagisohoje nishimwe. Tubahaye ikaze mwese abateze amatwi IBTV Rwanda, turabashuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nk'uko mubibona dufite abatumirwa bacu imbere ahangaha, abamama beza cyane bambaye imyenda inejeje rwose, kandi icyo mbona cyo no ku mitima yabo yuzuye ibyishimo. Muraho neza ababyeyi? Amakuru y'iminsi? Yego. Nk'uko mubizi rero, nk'uko tubana namwe umunsi ku munsi, uyu munsi nanone dufite abatumirwa bari imbere yacu, ababyeyi bashima Imana, ababyeyi bafite umunezero mwinshi, ababyeyi mbona bafite ikintu ku mutima wabo bashaka nko kudusangiza. Rero abantu mwese mudukurikirana tubahaye ikaze uyu munsi, ariko mbere y'uko tugira icyo tuganira n'aba babyeyi, reka tubanze twiragize Imana kugira ngo ibane natwe muri iki kiganiro. Mana turagushimye, tugushimiye kugira neza, tugushimiye kurinda kwawe kwinshi, wabanye natwe iminsi yose itambutse, wemeye ko n'uyu munsi twongera guhura, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushimye kubw'umugambi wawe mwiza ufite kuri twebwe, turagushimye ko hari byinshi wagambiriye kuri twe, kandi uko wabigambiriye ariko ugenda ubisohoza, n'ibi turabigushimiye, icyubahiro ni icyawe. Tuguhaye karibu muri iki kiganiro, uduhe ibyo tugomba kuvuga kandi bishobora kugirira abantu bawe umumaro, utwibutse byinshi by'imirimo yawe kugira ngo tubibwire abantu nabo bamenye kugukunda no kugukorera. Urakoze kuri kumwe natwe kandi uri busozanye natwe, ni mu izina rya Yesu, amen. Yego, turongeye tubaha ikaze kuri IBTV Rwanda, ngaho nimudukurikirane aba babyeyi badusangize amakuru y'umunezero tubasanganye. Muraho neza? Muraho neza. Mbere na mbere murabanza mutwibwire amazina tubamenye neza. Nitwa Mukabandora Fride Yakaremye, dukorera hano muri paruwasi ya Gasetsa, ndi umudamu w'umupasitori. Rero umunezero, turishimye, turanezerewe uyu munsi. Uyu munsi ni umunsi mwiza, twagizeho ibyishimo by'ibirori, umushumba wacu yadusuye, yaje gutaha icumbi ry'umupasitori, nawe urabibona uko risa. Turanezerewe rero. Nk'uko mubyumvishe turi kumwe na mama pasiteri, ni umunezero ukomeye kuba turi kumwe na mama pasiteri rwose. Imana imuhe umugisha kandi tuguhaye ikaze cyane. Turi kumwe n'undi mubyeyi nanone, nawe reka tumusabe atwibwire. Amazina yanjye nitwa Uwineza Jeannette, nkaba ndi mwarimu muri EAR muri paruwasi ya Gasetsa, ni gukorera kuri paruwasi. Nk'uko mwabibonye uyu munsi dufite umunezero mwinshi cyane udasanzwe, umunsi mukuru, umunsi w'ibyishimo, turi gushima Imana muri make kubera ibikorwa byinshi Imana yadukoresheje. Harimo igikorwa cyari cyo kwakira umushumba, ariko twari dufite n'igikorwa cyo gutaha iri cumbi. Igikorwa rero ni igikorwa cyabaye urugendo rurerure. Imana yabanye natwe muri uru rugendo, dutangira kuvugurura iyi nyubako, yari inzu nto, bisaba ko tuvugurura icumbi kugira ngo dukore icumbi rijyanye n'icyerekezo. Paruwasi Gasetsa natwe tugira inzu inejeje Imana kandi ibereye abashumba bacu. Imana yabanye natwe muri uru rugendo rutoroshye, turatangira turakora, turubaka, tukagenda dutsikira,
tuza kugera aho umupasitori twari dufite baramwimura baduha abandi bashumba baturi kumwe, hanyuma biba ngombwa ko dufata gahunda yo kuvugurura icumbi noneho ngo turisoze. Turakora imbaraga zigera aho ziba nke pe, noneho ibitekerezo biraguka. Ibitekerezo tekereza ku bana bacu bavutse muri iyi paruwase bajya gukorera ahandi, Imana yahaye umugisha, Imana yaguriye imbago. Hanyuma habayeho igikorwa cyo gushinga urubuga, Imana iduha abaterankunga kandi ibintu byaradufashije. Turi gushima Imana ndetse turi no kubasabira umugisha. Urubuga rwagize umumaro kuko twabonye n'abantu tutaherukaga kuvugana, abantu turaganira tukajya dutanga ibitekerezo, habaho n'igihe noneho cyo kwinjira mu gikorwa nyirizina. Imbaraga zari zanze pe, ariko uru rubuga n'abantu barukoreyeho, Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha. Isabelle, Imana ibaha umugisha, ndashimye, Imana ibaha umugisha. Babora Mungu, Imana ibaha umugisha. Ni benshi twafashijwe n'abantu tutitaye ngo umuntu nitore inshuti zacu, hari n'abo tutabutse amazina, ariko abo bantu bose nk'uko babikoze, iyi nzu yacu ikaba igeze kuri iki kigero gisa gitya, ikaba inejeje abantu n'Imana. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Murakoze cyane, Imana namwe kandi ibaha umugisha. Kandi ni ukuri dushimiye abo bantu bakoze, Imana ibaha umugisha, baba abo turi kumwe mu gihugu cy'u Rwanda, baba n'abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ni ukuri umugisha w'Imana ntukabaveho. Ibi bintu rero nk'uko mwebwe muri kubyumva, wenda abakunzi bacu, inzu ni inzu nziza pe, ni inzu nziza. Nkurikije ukuntu nari nyizi yari imeze, nanjye byantunguye, nikanze cyane. Hanyuma ngira kwibaza ngo ni igiki cyabateye imbaraga zo gukora ibi bintu, ko ubushobozi bugaragara nk'aho bwari buke cyane, bikagaragara ko abantu basaga n'abatariho babyumva cyane, kugeza ubwo ino nzu ihindutse gutya. Ni ikihe kintu cyabasunitse kugira ngo bimere gutya? Reka tubaze mama Pasiteri atubwire. Imana ishimwe. Nanjye urumva ko naje nkabisanga bigeze hagati, hanyuma twe twarasubukuye. Ubwo imbaraga zari zimaze kuba nkeya, abakristo bari baragerageje barakora, ariko nyine imbaraga zisa n'izicogoye ariko batujuje. Ariko turabashimye kuko imbaraga bakoresheje nizo zitumye iyi nzu igeze aha, kandi izo mbaraga nizo zatumye tugira n'inshuti, kuko twaricaye nyine dutekereza ko dufite n'inshuti n'abavandimwe. Turavuga ngo reka duhamagara abana bacu, duhamagara inshuti, hanyuma badufashe kugira ngo iki gikorwa tugisoze. Ariko nsubiye inyuma, ibi byose tubikura mu gusenga, mu gusenga tugasenga Imana, Imana ikabana natwe, Imana ikatwiyereka, kandi Imana ikatumara ubwoba. Iki gikorwa iyo tukinjiramo dufite ubwoba ntabwo cyari kuba kigezaho, ariko Imana yatumaze ubwoba, tubona ko isi n'ibyuzuye ari iby'Uwiteka. Hanyuma abakristo barakora pe, barakoze mu mbaraga z'ubushobozi Imana yabahaye. Umuntu agakora uko imbaraga ze zingana, ariko Imana hamwe n'ibyo iradushyigikira muri izo mbaraga nke. Twebwe buriya mu cyaro rero ntabwo tumeze nk'abantu bo mu mujyi, dutandukanye n'abanyamujyi. Twebwe tuyobora abantu b'abahinzi batagira imodoka, batagira ibindi bintu bibazanira amafaranga, ariko hamwe no gusenga Imana ijya ibafasha bagakora kuri twa tundi bejeje, bagakoraho, bakagurisha, bagakora umurimo w'Imana. Izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro kandi Imana ikabaha umugisha. Yego rero muri urwo rwego Imana ibigenza neza, abakristo Imana ibarinda ubugugu. Abarinze ubugugu, kuko iyo baza kugira ubugugu ntabwo tuba tubigeze, ntibiba bigeze aho bigeze ahangaha. Murakoze cyane, ni ukuri twashimishijwe n'iki gikorwa cyabaye,
kandi biragaragara ko abantu bakoze cyane. Nanahamagarira abantu bose, abantu reka cyane mbere ko bana bavutse Gasetsa bakaba baranyuze aha hantu, ndabakangurira kujya baza gusura iwabo, bakaza bakareba aho urusengero rwacu rugeze, aho icumbi ry'umupasiteri rigeze, bakareba. Hari igihe ubireba Imana ikakuvugiramo ikakumvisha icyo ugomba gukora, kandi icyo umwami azakubwira uzagikore, kuko nubwo turimo kuyitaha haracyari ibindi byinshi mbona bigiyemo byaryoha kurutaho. Rero n'ubundi bakomeze, ntabwo igikorwa kirangiye, ntibacike intege, kandi nabo dukomeze kugira ngo iwacu hase neza cyane, natwe tujye tugaruka iwacu twumva twishimye. Hanyuma rero hari akandi kantu nagiriye amatsiko, nabonye mwambaye imyenda isa kandi isa neza. Ndagira ngo mumbwire, uyu mwambaro mwambaye wari uwo gutaha icumbi cyangwa ufite ikindi gisobanuro? Kamaze mwarimu numva. Murakoze. Imwambaro twambaye ngira ngo bonye n'abandi bamama bambaye, ntago twari babiri twenyine. Uyu mwambaro rero umwambaro w'itorero, umwambaro wambarwa n'umudamu wasezeranye n'umugabo wubatse urugo rwa gikirisitu. Uri kumva gikirisitu icyo ari cyo? Abantu b'intangarugero, abantu bakijijwe, hanyuma bakinjira muri uyu muryango bawita Mothers Union. Hanyuma bamara kwinjira muri uyu muryango bakajya basanga izindi ngo, ingo zirimo amakimbirane, ingo zirimo ibibazo, udutoza kurera abana neza, tukita ku batware bacu. Abatware bacu bo ntiwababonye? Ntibabonye ko bambaye undi, buriya duhurijemo ibintu bigenda neza. Hanyuma twita ku ngo zacu, tukita ku batware bacu, tugafasha abantu batishoboye, mbese tugakora ibikorwa by'urukundo, kandi natwe tugakundana ubwacu mu ngo. Hanyuma uyu mwambaro ni umwambaro w'icyubahiro, ni umwambaro mwiza, umwambaro urawambara no mu rupfu ukagenda, ntabwo bakwambika undi mwenda. Noneho nk'iyo witabye Imana, ba mama bose uko bababonye baraza gutyo, isanduku nibo bayiterura bakakujyana bakaguherekeza ku munsi wa nyuma. Uyu mwambaro rero ni umwambaro w'igiciro, ni umwambaro buri mudamu wundi yakifuje kwambara, cyangwa se n'umuco numva mfite mbikesha mama wanjye wakuriye wari uri muri uwo muryango nkakura mbibona. Rero uyu muryango ngukundishije abadamu bose bakunde Mothers Union. Urumva umwambaro mwambaye ni mwiza cyane, uraryoshye rwose. None nimba ari umwambaro baguherekeranya kugeza ku munsi wa nyuma, ni umwambaro mwiza. Kandi ikindi nkunzemo ni uko ari umwenda ugira ibyo ugukinga. Iyo wambaye hari n'isura tukubonana, duhita tubona ko uri umumama wubatse urugo rwe neza, uzi kubana n'umutware neza, uzi kwita ku bana, kandi ibyo ngibyo nibyo dukeneye muri ino minsi, kubera ko turi kubyara abana ariko tukamera nk'abashyize gutya ku ruhande. Ariko ndibwira nta mu Mothers Union wakora icyo kintu. Imana ibahe umugisha ku bw'uwo muryango mwagiyemo, tunakangurira abandi bamama bose kugira ngo bazaze muri uwo muryango. None turi ku musozo, ni igiki mwabwira abantu, baba babonetse kuri uno munsi baba n'abatabonetse, mubabwire icyo mwumva mubifuzaho, icyo mwaba mubifuzaho? Yego, nimutubwire. Murakoze. Turi gushima Imana kubw'uyu munsi, ibintu byagenze neza. Urugize ikirori ntubona abantu ngo bakizemo, ntabwo ibintu byaba byiza. Turi gushimira abantu babaye muri uyu munsi wacu, turabashimiye cyane. Tukongera gushimira abo bantu badufashije, turashimira abayobozi bacu b'itorero, turashimira abakirisitu bacu, kuko batatubashishije muri ibyo bikorwa byose ntabwo twabyibashije. Ikindi dushima ni Imana yacu, Imana yacu turayishimiye. Uyu munsi byumve ko tuyishimye, kuko hari icyo yavuganye natwe, uyu munsi yagisohoje nishimye. Turanezerewe rero. Pasiteri atubwire uko yiyumva. Uko niyumva, buri Imana yaduhaye n'umuyobozi mwiza,
dufite umushumba wacu bishop wacu uyobora diyoseze ya Kibungo. Ni umuntu w'intwari ni umuntu ufite icyerekezo cya diyoseze ya Kibungo. Ubwo ahantu hose wagera muri diyoseze ya Kibungo hari amacumbi meza, hari insengero nziza, ibyo byose natwe turabimushimiye turi kuri iyi TV. Ubwo rero turamushimiye nawe rwose, ni umushumba mwiza ufite icyerekezo. Nanjye rero naranezerewe mu murimo w'Imana, kuko umurimo w'Imana ni mugari ariko turawukora, izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro. Ubwo rero nanjye byaranejeje gukora umurimo w'Imana. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane, natwe turabashimiye cyane. Twebwe twitwa IBTV Rwanda, ni televiziyo icaho ibintu byose bigendanye n'iyobokamana. Tuvuga ubutumwa bwiza, dutanga ubuhamya, tugashyiraho indirimbo. Ni nayo mpamvu tubwira abantu bose, abadukurikiranye, abifuza kuza kugira icyo badusangiza hagati y'ibyo byose, badukurikirane, baduhamagare. Nimero yacu ni 0788 53 91 691 0788 ni nimero yoroshye cyane, umuntu wese uyihamagaye turamwitaba. Ni ukuri namwe tubasabiye umugisha mwinshi, Imana ibaho umugisha. Hanyuma ngewe icyo nisabira abantu rero, ndasaba abantu bose bavuka igasetsa, ndumva mbifuzamo ko twagaruka ku ivuko. Turashaka ko twagaruka ku ivuko, kandi n'ubuyobozi, kuko ubu twicaranye na mama pasiteri na mama mwarimu, turasaba n'ubuyobozi ngo muzatwakire nituza nk'abana bagarutse iwacu. Muzatwakire, muduhe umwanya, mumenye n'ibyo twagiye guhaha hirya ubundi bitumariye iki. Ese ubundi twabibyaje umusaruro? Ni ibintu bigaragara. Yego, natwe nicyo tubasabye. Ikindi dushimiye cyane bishop wacu, Bishop Emmanuel Ntazinda n'umudamu we. Turabashimye, Imana yo mu ijuru ibaho umugisha, kuko iyo batabasha kuba badutekerereza nk'ibi ngibi ntago byari bube bigezweho. Ariko turabashimira ko ahantu hose tugeze mu icumbi ry'umupasiteri dusanga ari heza. Imana ibaho umugisha mwinshi. Hanyuma namwe Imana ibaho umugisha. Tugiye gukomeza ibi byishimo twiriwemo, n'ubundi dukomeze, kuko n'ubundi birakomeza, n'ibintu tugiye kwishimira iminsi myinshi. Hanyuma reka dusabe mama pasiteri adusoreze n'isengesho, hanyuma dusoze. Mana yo mu ijuru, Mana data wa twese, turagushimye akanya keza tumaranye n'uyu muja wawe. Mwami Imana yacu, ndagushimye kuko wamuhaye impano nziza yo kukumenya, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugirire neza rero Mwami Imana, kubw'uyu murimo mwiza akora, haba ari umurimo w'uburirimbyi, haba ari umurimo wo kwamamaza ijambo ryawe Mwami Imana mu buryo bw'uburirimbyi ndetse n'ibiganiro bitambuka mu iyobokamana. Mana uhabwe icyubahiro. Turagushimye rero akanya tumaranye. Mwami Imana yacu, ukomeze umugirire neza n'umuryango we, kandi Mwami ujye ukomeza umwagurira imbago, kandi hamwe n'ibyo n'itorero umugisha. Ubane natwe muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Amen.